Ibihe byiza abakunzi ba Dr Shangazi, umwanya mwiza rero nari mbakumbuyemo. Nizere ko abamama, abapapa, abasore n'inkumi mwese muri hafi tugiye kuganira ku bikorwa byacu bya buri munsi, cyane cyane noneho murabizi ko tumaze iminsi tuganira uko bategurana bagiye gutera akabariro, aho mwagenda mukarisanya nyine kugira ngo buri umwe abijyemo yabishatse neza, uko muganira. Uyu munsi wa none rero tugiye kuganira ibintu bibaho mu buzima busanzwe, noneho nyuma ubundi mbere y'uko mutangira iki gikorwa cyangwa mugisoje, nyuma yaho mukora iki? Kugira ngo rero iki gikorwa kiryohera abagikora, bagomba kubanza ubundi kumenyana, mukaramukanya nk'uko ejo nabibabwiye mu kiganiro cyatambutse, cyane cyane nko mu gitondo buri wese aba amaze amasaha menshi atavugisha undi, mukumvana uko mumeze mukaganiraho gake. Uyu munsi rero twaje tugira tuti kurongora cyangwa se gutera akabariro ni kimwe mu bintu biryoha cyane kandi bikorwa n'abantu benshi kuri iyi si. Bikomeza urukundo hagati y'ababikoze. Iyi ni ingingo buri wese aba afite ibitekerezo bitandukanye, ariko nanone ikenera ko abantu bayiganiraho kenshi kugira ngo umunezero w'iki gikorwa ugenderweho byuzuye. Abantu benshi rero iyo umaze kubikora usanga ahita yambara vuba vuba akigendera. Ariko se buriya muba muziranye? Reka noneho tubiganiremo tubyinjiyemo neza abakunzi ba Dr Shangazi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu mwakora nyuma yo gutera akabariro bigakomeza urukundo mufitanye. Se bundi ko abantu bose bakora imibonano mpuzabitsina bafitanye urukundo? Uyu munsi rero tugiye kuganira ku bantu barufitanye, benda kurushyingiranwa cyane namwe mwashyingiranywe. Hari igihe abantu babikora nk'inshingano. Wibikora nk'inshingano rero, nyuma yo kubikora uganire n'ukunda umaze ubundi byagenze neza, byagenze nabi, nagushimishije, ni iki nahindura ubutaha? Impamvu twabateguriye iyi ngingo ni uko usanga hari abantu bakundana ariko bamara kuryamana urukundo rukayoyoka, bagashwana cyangwa urukundo rwagurumanaga batarabikora rugashira burundu. Ibi bijya bibaho cyane cyane nko kuri bano batarashyingiranwa, ugasanga umusore n'inkumi barakundanye, baraharanye, baragendana ku masitati niyo babaho, amaprofile, ariko bamara kubonana umwe amaze kubona undi ugasanga ntabwo amwishimiye, cyangwa se buri wese yari afite amatsiko yo kumenya mugenzi we uko ateye, ugasanga bise ruyoyoka. Indi mpamvu twabateguriye rero iyi ngingo ni uko abashakanye cyangwa batarashakana bamaze gutera akabariro usanga bagwa agacuho, cyane cyane ku bashakanye bamaze gukuramo gake, usanga yabisoje nyine bahita yisinzirira, umwe akisinzira kandi hari ibyo bagakoze bishimangira wa munezero bakuye mu kabariro bamaze gutera. Umwe ahita ashaka ubundi ko baganira. Hari igihe ushobora gusanga wowe urangije cya gikorwa ariko mugenzi wawe atarangije, hari n'ubundi buryo wakabaye umufasha nawe akajya mu mwanya nk'uwawe. Tuzabiganiraho mu biganiro biri imbere. Turifuza kandi ko abantu baryoherwa n'ingingo zabo bakazibona nka paradizo, ku buryo naho uri mu kazi ugakora utekereza umunezero uri busange iwawe mu rugo. Biba binejeje kumva umugabo wagiye mu kazi cyangwa umugore wagiye mu kazi ari kubwira umugabo ureba ngo aramukumbuye. Biraryoha buri kanya ukumva umugore ari kukubaza swita tumeze ute, wiriwe ute, urakumbuwe mu rugo, ku buryo ujya kugera mu rugo nawe ubwawe wumva ari akanyamuneza neza, watangiye kwitegurira uwo usanze mu rugo. Icya mbere mukwiye gukora ni ugushimira niba mumaze gutera akabariro. Shimira mugenzi wawe ko yaguhaye ibyo wifuzaga, none bikaba bigenze neza unezerewe. None se niba usoje ugahita ugwa agacuho, azabwirwa n'iki ko yakunejeje? Banza utuzemo gake, humekeho, cyangwa se nusoza uhite weguka wicare, banza utuzemo ubundi muganireho gake, umushimire, umubwire ibyo yakoze neza, nta kibazo, kuko iki gikorwa ni icy'abantu babiri ntabwo ari icy'umuntu umwe.
Gushimira bifite akamaro kanini kuko biremamo icyizere mugenzi wawe, bigatuma yumva ko akunzwe, afite akamaro. Wimubwira ijambo rimwe ngo urakoze, nabyo ni byiza, ariko mubwire ibyagushimishije, ibyakunyuze, ugasanga nugaruka muri modu mwarimo muri kubikora. Gushimira bigenda bituma muganiraho nyine bya bindi atanezerewemo, byo utanezerewemo, bikabagarura muri modu, ugashobora gusanga munongeye. Urugero uti cya gihe wanyonkaga ibere, cyangwa se niba ari umugabo akavuga ati cya gihe wanyongeraga numvaga ngeze mu ijoro. Hariya muntu aba ari mu ijoro rito da. Abantu batabizi ubundi mujye muza hano Dr. Shangazi mbaha inama z'abakuru, kuko njye mba mfite inama n'utunama. Ube mukuru ube muto, hano turiganirira tukubaka ingo zacu twishimye n'urukundo rwacu. Ibi bituma rero tugira dute? Fasha uze kwibuka kubana nanjye iki kiganiro ni ingirakamaro kuri mwebwe mwashinze urugo, namwe mwitegura kurushinga, kuko nta muntu umwe ushinga urugo adafite gahunda yo gutera akabariro. Ibi rero bituma mumenya ibyo mwibandaho cyangwa ibyo muhindura kugira ngo uwo munezero uzakomeza ubagereho. Icya kabiri ni ukuryama mwegeranye mukaganira. Ibiganiro ni ifumbire y'urukundo. Nahoze mbibabwira koko. Ikiganiro ni ingenzi. Ku bafite ingo ni ngombwa ko muganira kenshi, kuko iyo bitagikunda biba bigaragaza ko urugo rutakiriho. Abantu twemeranya kuri iyi ngingo, kuko umugore n'umugabo bamaze gushyingirana tangira bakundanye, bashimiranye, ariko iyo hatabayeho kumenyana, kuganira mbere y'iki gikorwa na nyuma yacyo, usanga inshuro nyinshi nyine umwe agenda acika intege, bikageraho ngo n'urukundo rugashira. Iyo mumaze gutera akabariro rero, ni umwanya mwiza wo kuganira niba ari umushinga mushya, kuganiraho mubikora neza se, kuko muba mwishimanye. Wiganiriza umuntu kuko ushaka ko mukora imibonano mpuzabitsina ngo nibirangira mumere nk'abataziranye. Umunezero utangira mbere ukagera mu gihe cy'imibonano na nyuma yayo. Nabanje kubibabwira bino bintu. Nawe ubwawe wajya gukora bino bintu ugahindura strategy z'ukuntu biganiramo nawe, cyangwa se ugahita wisindirira. Hari n'abahita bahaguruka nyine nk'uko nabivuze, agahita yigera muri dushe akigendera. Ibi bintu ntabwo ari ibintu sinzi ukuntu nabibabwira, ntabwo ari ibintu by'abantu bakundanye, ni iby'abantu bari mu rukundo ruri kurangira. Icya gatatu rero ngiye kubabwira ni kinakomeye cyane, mugomba kwitwararika mukamenya ko ibi bintu bigomba kuba muri mwebwe mwembi, mukabigenderaho mukanezererwa nabyo. Ni ukwerekana ibyishimo. Tekereza urangije gukora imibonano mpuzabitsina n'umuntu ukabona ararakaye cyangwa arigunze ntacyo avuga, ibi bintu biba ari bibi cyane. Sometime ashobora kuba atarangije we, cyangwa se yabonye ibyakoze ibishoboka byose ariko utamwishimiye. Iyo utabimubwiye umutima we ukomeza ubyimbye, yumva ko hari ikintu yishinja. Ariko niba iki gikorwa kirangiye ukumva ufite akanyamuneza, bigaragaza rwose wikwifata kugira ngo ariko ibi bishoboke. Ni byiza ko mudategereza gukora imibonano mpuzabitsina mu ijoro gusa, no ku manywa mu gihe mufite akanya nimubikore, kugira ngo haboneke igihe cyo kwerekana ibyishimo, mushake umwanya mudasiganwa no gusinzira. Narabibabwiye umunsi w'ejo. Ntabwo urugo rubereyeho gusinzira, ntabwo mwakabaye mwifata ngo musinzire mutaraganira. Mujye mubanza muganire, terane story, mubazanye umunsi ukuntu wagenze. Umuntu aba yiriwe azenguruka muri byinshi, kuko abagabo bakunda ibintu byinshi cyane. Aba bagabo bacu baba bakeneye keya, kandi urabizi iyo utamuhaye keya nawe aba yumva ko urukundo rwarangiye. Hari igihe abashakanye babana ugasanga ni hasi hejuru, ku buryo rimwe na rimwe udashobora gutandukanya ubangamiye mugenzi we. Birashoboka rwose, ugasanga no gutera akabariro ni igihe nyine aba ari inshingano. Akavuga ati kambikore kugira ngo ndebe ko ejo bucya, cyangwa se nkomezanye n'umugore wanjye anderera abana, cyangwa umugabo wanjye tubana anderera abana.
Igihe kimwe umugore yarambwiye yari arambiwe guhora muri rwaserera n'umugabo we maze yigira inama yo kumwica. Ariko muba mwumva ahantu biba bigeze, bapfuye iki? Kubera ko atateye akabariro ngo yishime amushimishe, ariko agira impungenge ko amategeko yazamukurikirana. Niko kujya kugisha inama nyina y'uburyo yabigenza ku buryo nawe azamutahura. Ibaze ahantu umugore aba agezeho gutekereza kwicira umugabo kubera kudakora imibonano mpuzabitsina neza, akagera aho agisha inama. Ariko ababyeyi bacu baba badufatiye runini mu kubibwira nyina, dore inshingano nyina rero yamuhaye. Namwe ngiye kuzibaha uyu munsi mukazigenderaho mu kubaka urugo rwanyu rukomeye kandi rwishimiwe na buri wese. Icya mbere, ugomba gukora uko ushoboye ukamuha amahoro ndetse mukagirana ibihe byiza muri iyi minsi kugira ngo nyuma y'urupfu rwe hatazagira ugukeka. Ariko ababyeyi nabo si shyashya. Hari igihe umuntu umuha keya nyinshi akagira ngo hari ikiri inyuma. Ariko mukurikira iki kiganiro, mukurikira n'izi ngingo, uraza kumva ukuntu ababyeyi bacu bafite ubwenge bwinshi. Ugomba kwiyitaho ugasa neza imbere ye muri iyi minsi yose ku buryo wongera gusa nk'aho ukiri muto imbere ye. Bizatuma kwishimira, ubone uko umwiyegereza, ukore gahunda zawe neza. Kandi mwibanga, ntago ndabasoreza amagambo y'uyu mubyeyi ukuntu ahishemo inkuru nziza. Ugomba kumufata neza, ukaba umwana mwiza ndetse ukamushimira kuri buri kimwe cyose agukoreye uko cyaba kiri kose. Ugomba kujya umwihanganira, ukaba ugabanyije kumufuhira, ukamukunda, ukamwubaha ndetse ukamutega amatwi muri iyi minsi yose. Koresha amafaranga yawe kuri we ndetse ntunamurakarire igihe ataguhaye amafaranga yose umusabye. Ntukazamure ijwi igihe hari icyo mutemeranyijeho, ahubwo shyira imbere amahoro no kumukunda, hatazagira wumva ko watonganye nawe bikazaba intandaro yo kugukeka. Noneho mwumve hantu nashakaga kuvuga. Umubyeyi yasoje amuha agafu ati ujye ukaminjira mu ifunguro ugiye kumuha buri munsi, kazamwica buke buke mu minsi iri imbere, ariko ukarushaho kwita ku byo nkubwiye atazapfa bakagukeka. Umukobwa yaragiye abigenza gutyo. Nyuma y'iminsi 30 agaruka kwinginga nyina ngo amubwire uko bahagarika uburyo kuko atagifite umugambi wo kwica umugabo we. Ariko se ubundi mutabeshya, abantu mwakurikiye ikiganiro mwumvaga mama we afite gahunda yo kumushyigikira mu kumwica? Umva rero nawe uko yamushubije ati nsigaye mukunda kuko yarahindutse, ubu ni umugabo mwiza ntigeze mbona ahandi. Nyina yaramuhumurije amubwira ko ifu yamuhaye idafite ubushobozi bwo kwica umugabo we, ahubwo ko ari we ubwe wiyiciraga umugabo we ku bushake kubera ibyo yamukoreraga. Murabizi natangiye mbabwira nti urukundo ni urwa babiri. Iyo mudafite umwanya wo kuruganira, uyu mugore we n'umugabo we bamara gukora imibonano mpuzabitsina agahita abyuka akigendera. Ariko mu gihe ibyo byose byamaraga kuba, umugabo we yasigaraga yigunze. Niba hari isomo ukuyemo rero, kora kuri subscribe, ukanda like, ubundi unyandike muri comment icyo wifuza ko ejo twaganiraho. Hano kuri Dr. Shangazi turabakunda cyane.